zitarangirite turimbane duhimbaze bazize duhimbaze bazize duhimbaze bazize zitarangirite duhimbaze kumenya iby'umwami Yesu numvaga nanijwe n'ibyaha byanjye imitwaro induje umutima wanjye nibazaga iherezo ry'inzira zanjye yanyiyeretse mu gicuku cy'ijoro mbega umugabo mwiza cyane uyu Yesu uyu Yesu uyu Yesu nawe usa nawe nigeze mbona ati ngwino mwana wanjye nakunze
nakumenye kera utaraba urusoro, uzanurira amanga menshi, zakuzuza umwuka wanjye, genda wamamaza inkuru mu mahanga yose bayimenye. Genda wamamaza inkuru mu mahanga yose bayimenye. Nangira kumva izindi mbaraga zirusha amaboko iza mbere, mpinduka umunyantege nke, imbere ibyanyitaga intwari, ibyo nagenderagamo mbere mbibona nk'ibibambwe, nabyo kandi bimbona nk'ubambwe. Ubuzima bwanjye nabwe buriye umwami, umutima wanjye wararuhutse. Yanyiyeretse mu gicuku cy'ijoro, mbega umugabo mwiza cyane. Uyu Yesu, uyu Yesu, uyu Yesu ntawe usa nawe nigeze mbona. Ati ngwino mwana wanjye nakunze, namenye kera utaraba urusoro, uzanurira amanga menshi, zakuzuza umwuka wanjye, genda wamamaza inkuru mu mahanga yose bayimenye. Genda wamamaza inkuru mu mahanga yose bayimenye. Haleluya. Yesu. Reka ndabahe intahe gatoya. 2013 naje hano mu Burundi nje gusura umuhango wanjye umwe wari utuye inaha. Hanyuma nari ndangije kwiga amashuri yisumbuye secondaire. Nibwo nari ntangiye kwiga gitari, wa muntu se muhora sinzi niba ari hafi, ariko niba bitari ngombwa okay. Hanyuma Imana yari maze iminsi mikeya imbwiye ngo uzatungwa na gitari, muri gitari niho uzakura ibyo kurya, muri gitari umuryango wawe uzabaho neza kubera gitari. Hanyuma nta gitari rero nagiraga, iyo nari mfite nari narayitiriye, ariko bakaba bari barambwiye ngo i Burundi haba gitari zihendutse. Negera inshuti n'abavandimwe ndababwira nti mumpe ku mafaranga buri wese mwaka make nzana ibihumbi 60 by'amanyarwanda, hanyuma nkora gitari inahangaha nziza, yari nziza ku kigero cy'icyo gihe. Haleluya.
ishimwe. Ni bande bafite impamvu zibifatika? Haleluya. Dufite impamvu z'ibintu nyine bifatika dushobora kubwira umuntu nkabimubwira ari ibintu bumva nyine bifatika. Haleluya. Icyo gihe nari ndi mu buzima bugoye cyane, ariko ubu ngubu Imana yahinduye amateka. Haleluya. Niyo mpamvu tugiye gufatanya turirimbe ngo dufite impamvu zifatika. Ibyishimo byanjye nasanze bishwe muri Kristo, yambereye inkingi ishingikiriza amanywa n'ijoro. Yakomeje imigomero y'inzuzi z'umunezero wanjye. Jye nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza. Ibyishimo byanjye nasanze bishwe muri Kristo, yambereye inkingi ishingikiriza amanywa n'ijoro. Yakomeje imigomero y'inzuzi z'umunezero wanjye. Jye nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza. Zafata ibivugisha Imana bigira impamvu yo kuyegera. Zaririmba zo kunesha ngeze ku musozo w'urugendo. Ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu ntabwo nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zifatika. Yereka agakiza kawe Yesu, kaminiye y'ubuzima. Wangize icyitegererezo cy'ubwiriwe hagati y'imiga. Ibihe bizasimburana
haleluya turirimbane gatoya erega agakiza kaminduri ubuzima wangize icyitegererezo cyuhiriwe hagati bamwe barunamye baragwa ariko turenge ibihe icyiza cy'umunsi mwiza ugusigira inkuru y'ishimwe nakuye amaso ku by'isi ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza zafata ibintu ishimana bigira impamvu yo kuyegera zariri izo kunesha ngeze ku musozo w'urugendo ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zifatika habaye umunsi ushimwe mu ijuru Yesu yitanga wagere mu isi aza kubyarwa n'umwari utunganye uwera turana habaye umunsi wishimwe mu ijuru Yesu yitanga wagere mu isi aza kubyarwa n'umwari utunganye uwera turana dore urukundo rwatubwira ibiganza biramamuka azarazuka twamuze nose agaruka azamushimira dore urukundo rwatubwira ibiganza biramamuka azarazuka twamuze nose nagaruka nzamushimira abaye umunsi babamba umukiza igorogota ku musaraba ahemurwavu nacukwa n'abantu yikoreye ibyaha dore urukundo rwatumapfira ibiganza biramamuka azarazuka twamuze nose agaruka nzamushimira dore urukundo rwatumapfira ibiganza biramamuka azarazuka twamuze nose agaruka nzamushimira habaye umunsi ruhukira mu mva harerwa n'abamarayika be ko yitanze ngo ambere umukiza bihebe mwese mumi dore urukundo bihamba mu mva azarazuka twamuze nose nagaruka dore urukundo
arazuka bamuze nase abaye umunsi satani aratsindwa ntiyaheza yesu mu gituro uko arazuka urupfa rutsinze none ari mu ijuru iburyo bwa se abaye umunsi satani aratsindwa ntiyaheza yesu mu gituro uko arazuka urupfa rutsinze Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Wirukanka cyane. Uri kwirukanka cyane. Mananduburira amaso yanjye ku misozi mbega utabarwa kwanjye kwava he mu bingi kumana yaremye Uwiteka kumana yaremye ijuru n'isi ntizemera ibirenge byawe biteguza ikurinda na bwihunikira n'isinzira Imana irinda Isirayeli ihora iri maso n'isizi Imana irinda Isirayeli ihora iri maso n'isinzira Imana niyo murinzi wawe wo kwizerwa iyo gicucu cy'iburyo bwawe gihora ku manywa izuba ntiriza ijoro nijoro ukwezi kuza ku manywa izuba ntiriza ijoro ukwezi kuza Imana nikuri n'imbibi byose iteka Imana nirinda ubugingo bwawe izakurinda amajya n'amaza none no mu bihe bidashira izakurinda amajya n'amaza none no mu bihe ndashaka kumva kurinda amajya umukizo yumvugira ku mana
inshuti idahana si nk'izo mu isi, iteka arandinda kankingira n'ibyabo, icyarubaka umukiza wawe, yenyine Imana ikwereke Yesu ukagire nawe niko yenyine Imana ikwereke Yesu ukagire nawe niko usabira. Kuri ubu njya ngira mahoro mu mutima, yahawe na Yesu umukiza wanjye, atemba mu ruzi ab'isi ntibayazi, icyamangasa uyahawe nawe, yenyine Imana ikwereke Yesu umwakire nawe niko usabira. Yenyine Imana ikwereke Yesu umwakire nawe niko usabira. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. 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 Ntabwo twabonye umwanya uhagije wa practice, harimo utuntu tutari kugenda neza, ntabwo mwabyumvise neza, yego, ariko nta kibazo. Ubwo umwami Yesu ankunda n'amahoro, no mu byago nzaririmba n'amahoro, byose bizambera byiza n'amahoro, no mu byago nzaririmba naho ndiho narapfa, ziko ngurwa n'Uwiteka, Yesu abitongera rwose n'amahoro, naho ndiho narapfa, ziko ngurwa n'Uwiteka, Yesu abitongera rwose Come on, great, get it. Oh, no, dijo, ziko ngurwa n'Uwiteka, Yesu abitongera rwose. Oh, no, dijo, ziko ngurwa n'Uwiteka, Yesu abitongera. Hallelujah. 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 Naho napfa, ziko nkundwa n'Uwiteka, Yesu nibyo yena byose, byose bizambera byiza, no mu byago nzaririmba, naho ndihona ziko ngurwa n'Uwiteka, Yesu nibyo yena byose.